Je batazamara tutakiri kumwe nazambara mu ikosa ngo nkunda abakobwa ngo mpindura abakobwa buri munsi gute nta bahindura ndese ubu ngubu umuntu yagumana n'umukobwa ugaragaye nkuko ngoko gute umuntu atabahindura Nabwo n'umugabo gute nyine umuntu atabahindura niba umuntu umwizeranye kumvikana ubujye mugiye kwana mu bibi no mu byiza ijageta kubona uri kuragaragaza ngabagabo ubano nabo ubwo se yamenya ari uruhe rukundo mufite cyaka kumenya uriya muntu ikintu mupfano gisobanura abantu babyumva umbwire nuwo ari we kuri wowe byo nibyo nshaka kumenya izo mpamvu na mvuze ngo ngiye ngo shiraho kamera izo mpamvu mvuze ngo shiraho kamera byarashitse nabikoze kubera ishavuko yuko nawe nasanze uri gukoresha ibiganiro abandi bakobwa eh wabikoze nyuma yuko usanga ndi gukoresha ikiganiro cyo bikoze mbere yawe wabikoze mbere yawe ubwo wari waje uvuye muri ayo y'amakosa narakubajije ngo ndibwagije mu nakwaje ngo wanyweye iki konzi ko nanzu gusanzwe wari iki konzi ngo nta bintu byiyabira mutkunwa byo nabikubajije sivyo kuko nabonaga uri kuracting nabonaga utari muzima kunayo nayo inkuzi kuri urangije umbwira ngo ntacyo ntacyo ariko naje kubona ko byanga byagundi wari uvuye mu mafuti ivyo wari uvuye mu bamaze kubona ko abanyamakuru bakugaragaje bagushize hanze ndibuze kubibona nka kurakara bika beef ubwo kireya akantu kaza gutuma nza kubibona nundi beef rusanga twifita n'isimbo n'amera n'umwe n'ibizi kuri amukomoza kumusanga hano nyine wa ni miterere yiwa gaburya Shana reka kuvuga amagambo imiterere yiwanje se kuvuga amagambo kandi rero nabonye ari bintu byagaragaje byarebye uyu muntu wese yabonye nyine barabirebye ariko nyine nande ubu ngubu abikuransona nawe ejo uzajya kumusona kubaza gusa mu rundi mufana cyo zamugira ngo nawe ngo niba byarashitse mbabarira ariko nawe arabi azi biki arabizi ko dukundana nawe ama wewe ukire arabizi ko nkundana nanjye wewe igiki cyawe n'umugabo wawe ni byabindi njya numva mwino minsi ngo umukobwa ngo afite umugabo umwishura inzu akagira umwambi kajya no mugura amavuta uri yakore iki muri byo muri bwo ugiye nkora iki nyine nakoze ikosa ariko na nyine nagombaga kwidefenda nyine ku nyine nyine ikosa wemera ko wakoze igikosa narabikoze nyine bijya wabo nibihe nibihe wakoze nibihe nyine wakoze ubumera kari ikosa kari byo ugiye gushaka kumenya gute gushaka kunsobanurira kijya kiganiro cyose mwabonye wakoze ikosa ry'ikiganiro ikiganiro nakosa gifite ahubwo ni wowe umunyamafuti wihisha mwandi urihisha urijijisha nibuze kuri amujama mukunda nari umugabo wawe kandi koze ugiye twamenya nikundana nawe ari umugabo wawe cyangwa se nibuze ko wagiye kumwemera ko mukunda rukundana nanjye nicyo nshaka kumenya gikosa ryose nakwa nagiye mpanga nabwira n'impamvu narikoze bari narikoze sivyo nyine ndagemera ko narikoze ariko mbabari nikosa niri rivuge nawe nareba kino kigana byumve noneho waramubwiye ngo uramukunda kandi ufite umukunzi cyangwa se murakundana narabimubwiye nyine ariko ntabwo tugikundana ntabwo mugikundana mwari mwakundanye yego nese nabyo wabonaga wowe nese byari twari dufite cya kibazo gihewe twari dufite cya kibazo nyine byarashize nyine twari twashwanye ntabwo twashwanye ni gishije yaguhaye wenda ari wambuzeho ese twakunagiye nawe kugira ngo wenda nubwo wamburaho ikintu uhite wiruka narenguye ntabwo nabura no kugwa twari twakunagiye nawe kugira ngo numburaho ikintu uzatira kugishakira ahandi twakunagiye bibye ni gute nyine ni ikihe kintu cyabaye niyo ngeso yawe cye ni izo ngeso zawe ku ruhande rumwe ntabwo bishobora oya ntabwo nijenge nyine twifata uko ko ingeso zawe ruhande mutarushobora kurugumamo byarashise nyine ibiki byarashise ndabikora ariko nyine wumve ko atiyongeze nturi wituvuga ngo niyongeso yawe ese nibyo nyine cyo nzi nyine sanye no gukurakuranya abagabo nagara no gukurakuranya ahubwo no gukundana abagabo beje gukundana abagabo beje nese abandi burimo bafatana ngiye turi kumwe nabahe nasuriya nago nta nuwenzi nako nani byo nzi kumuzo ndamuzi nini nshuti yanjye ahubwo ntago nari nzi ko mufite ibintu mucirinda tujye rero tuba abanyakuri tujye kugaragara uko tutari niba turi kumwe nange nabyemeye ntabwo ndi kubikana kuko n'ubu turashaka kumenya nyine nagomba kuyikura mu makosa nyine se iyo ayi makosa umuntu bigeze aho unamurakarira ngo yagiye guca inyuma kugira naho umuteze iby'umuteza ngo yagiye guca inyuma utsiko nayibonye ngiye ngufitwa n'inkuba kuno umuntu nitwa ngo ni umushere wanje sivyo nkabona ngagiye guteza ibintu abantu ngo bamuciye inyuma ngo ngabagabo biwe kusa n'abahungu bangaye yoke ni gice yaguhaye cyatumye basi nyine byarashise ndamukunda byashitse turamukunda
tujye tu abantu bazi ubwenge ariko tujye dusobanura ibintu ku murongo kirije dusobanura ko ndakubaza nibiki byashitse nyine wamukunda byatewe ni ikintu yaguhaye ndukundo mufite wari mufite ibi ntacu yampaye ndukundo wari mufite yego ndukundo wari mufite yego ndukundo wari mufite yesa nese urumva ikindi kintu cyari gutuma nkora biri ajyarigi kwari ubwanko kandi wasanga yari nkanye nabikoze bitari kugutera bitari kukubabaza noneho ndi kumva uranambwije ukuri ngo byashitse uramukunda n'ukundo wari umufitiye cyo ndukundane nawe kubera iki se nese cyo ukundana nanjye kandi umufitiye urukundo n'umuhungu bigende gute bibi ntabwo nkimukunda nese ntabwo wamukunze dukundana ntabwo wamuwa nese sindi kukubwira ko byashitse se nyine niba byashitse bikomeze bishike noneho urya ntabwo bizongera kandi nabanze gufata imyanzuro bibi I'm so sorry warajunesha agaciro imbere y'abatumirwa banje umutumigo uramusuzugurume n'amazi ziko ari nibifuti wakoze kandi ukanya mu gukanwa ka urisobanuye uransobanuriye urambwiye ngo byarashitse ndamukunda siko mbwiye nyine byarashitse ndi kugusaba ikigongwe please mbabara ntibizonge byarashitse ndamukunda naramukunze niko mbwiye siko mbwiye genda rero ukomeze umukunde ntabwo nkimukunda kamera mwari tukuraho n'icyo gikamera umva please mbona ikiganiro cyarangiye kuri kamera mwana cyangwa se sinzi namukunda agenda ukomeza umukunda sinzosubira ndi kugusaba ikiganiro ushaka ikiganiro ushaka gukora cyarangiye mwana niba ari n'abantu babibonye bikababaza please mu mwana mbese niye kiye ikintu waba uzi washakaga kandi ubwo waba ari n'ikintu waba uzi uhise no kujya gukura nta wundi nta rukundo twari ufite njye nawe genda umusore wo kwihagarara hano umusore wo kwimanajinga ntabwo uri umusore kurana n'abakobwa byarashitse ni uko nawe byagushuka kandi nagutaha ibikize ibikiso ugenda umuhungu uko byashikira bikose bitandukanye n'umukobwa niba byarashitse uramukunda uko ubimbwiye genda umukunde mwana nizere ko kamera wagikuye niyo mpamvu ndi kugusaba ikigongo ndikura please genda nyine ukunde uriya yagufashe ntabwo nzongera niho barabyiboneye ibikiso niboneye nari imari nari kumwe nawe nari nzi uwo mwahuriye nari nzi uwo mwamenyaniye nawe umbabara urukuru w'icyo gikabona mwana ikiganiro ashaka cyarangiye amajambo ushaka mbwira yambwiye iki byarashitse aramukunda mbebe ndi kugusaba ikigongo nese ni n'abantu ntibari kutureba sisi ndi kugusaba ikigongo koko ntiwongere kumfataho bebe please arasa dekora ntiwongere kumfataho nese urashaka ngira ikigongo mbabarira please ntabwo nzongera ntuzongera iki sinzongera kujya bijya kuba nk'uko uvuze ngo byarashitse n'ubundi bizoshika ntibizongera gushika n'ibyo ndi kutungurana nk'uko n'ibyo byatunguranye mbe please ase wumva bari ukandikura ntabwo nzabyongera nabyo bizotungurana nk'uko n'ibyo byatunguranye ndabyemeye narabikoze ariko ndi kugusaba ibiki wemeye ko wakoze ibiki wemeye ko wakoze nicyo meye ko wakoze nicyo meye ko wakoze ndabyemeye naguciye inyuma ariko mbabariye wandekuye wandekuye nshaka umbwira imbabazi basi ziki ibyakurikira byose mu nyuma ndabyemeye ariko umbwira ko mpari wagiye ko byagutunguye n'uri ntabwo nifuza ko bizongera gutungura ko gihe byazamabaza bebe mbabariye niwe naranagusebeje n'uko ntabwo nifuza nawe sindabasabye mbabazi ntabwo nifuza ko byongera gutungura nibizongera ndi kubikubwira ibiki bitazongera sinzongera n'umunsi no mbese uriya mujama nyine nshaka kumenya icyabiteye nicyo nshaka kumenya ngo urukundo wari umufite n'uri rukundo wari umufite bibi ndemera naramukunze sibyo ndaguca inyuma ariko mbabariye umukunda iyo ukunda bibi nka nanjye ndi umuntu ndafuwe ni inzobe ndi igikara genda ukundira ari inzobe genda iyi gikara noneho natere yanjye y'igikara ifite ba nyirayo urumva ko naba naramukundiye inzobe cyangwa igikara natere yanjye y'igikara ifite ba nyirayo bayikunda bakomeze baze bikundira igikara wowe ukunda inzobe genda ukunda izo nzobe bibi ndi gusaba imbabazi abakunzi ba natere yanjye y'igikara bazaze banyikundire fisi wanjye azankunda ukundi wakunze inzobe uvuze ku byaje turamukunda ntabwo byashika ukunda n'umugabo bibi nuko nawe byakubaho nuko byakubaho nibikambeho rero ntabwo bizumva turi abantu kandi turi kwitomba ntabwo bizumva bizuko bikomeze rero wenyine kandi imana izo bigoye n'umigisha ndanagiye mwana gikamera cyacu ari gikora iki mwana please bibi please kandi cyokere ndi kubera nishe ko no zoba kubera aho please bibi nuko ngufukamire please uko wafukamira nde ndakwinginze mbabarira ndashaka n'ubundi ko dukomezanya byongere bigutungure bibi ntabwo nzabyongera ntabwo nzongera
ndeka mpamagara mukobwa z'umusaba imbabazi iyo kuko gicya maje yego nawe sine na muhamagara cyane byo byibagireje nawe nta kintu kindi cyo kuvuga uko ngo muhamagara basi na umusaba imbabazi ariko nundeke please nta kintu duburiye ho mwana kuba narabonye uyu yabiganire nabona ngo ngo musanze shiwa yo gucinyuma ukanaragaragaza urakari guruka muteza by'umuteza ushiriwa urishiriwa mu bicuriye ubwo nyine ufise abatumi reka mpamagara uriya mukobwa z'umusaba imbabazi ko gicya maje ibyanjye byo bireke nta kintu n'icyo gusobanura wamaze kumbwira ijambo ngo byacitse mukunda ngo nchinyoma wigeze ubimbwira ko ugeze nchinyoma kuki bimbi uvuga ibintu ariko byagaragaye bitaza kugaragaza kugenda gute wundi kuki mwa mwigishisha mana ukoze ibintu bibonye bigiye hanze ubonye kubivuga kuko wenye ko umuntu yamaze kumenya kuvuga ikintu ko cyamenyekanye nago urumva ibyo bintu nari kubikubwira nyubijije mu gihenzira ko niyo kubicisha pri basi nyumva na urumu Baby, please. So I'm the queen. The queen is the babadi. Why the queen? We just don't shake any more now. We just shake it. The who go say in babad. Come on, Mama Garira. Wow, my dad, my mother is an agency. Kuya ni mna Mama Gayo. Chip janje na umana na chuna chunge. Unano go ni kuitwa na se yuri. Baby, please. The go go fuki. Shuvuza se kuwa mukunzi kukunda. Niyo mukubwiza ukuri mbabarira please. Yuza kumbwira basi ngo yamendesheje amahera, nari kubyumva kana amahera yagushutse. Yuza kumbwira ngo yamendesheje kindi kintu kindi cyose ninjuga, nari kumva uko wamushutse. Na wewe ni ubwawe wamukunze. Iyo jambo warivuze kana ajyumvise nashize muri seruvo. Baby please. Basi girageze unyumve nawe umuntu. Akubwiye kageze? Umuntu mugira yinjira. Yuza kumbwira basi ku Niki Yuza kumbwira basi ko yagushutse ngo naramukunze umva nyine niko nasobanura ngo please man buriya saka tko kamyorira ho wangiri ukuvuga ko ukirira habiri wowe ntabwo umupaga gusa warakoze kunsebya uko nakora amakosa kose kugusebya byo ndabize naragusebya ariko ndi kugusama imbabazi imbere y'abantu uko nakora amakosa kose ndo muhungu sibyo uko nakora amakosa kose bibi numva nawe nakumva ndo muhungu ni ibintu bishika niko nawe byagushikira bitandukanye niko wakora amakosa wari umukobwa yego biratandukanye ndi kubyuma ndi kugusaba imbabazi iki hatabiki bibi ndakwingi nakubwiye ngo ugende ukomeze ukunda niwe nabakazuba bibi ntabwo nabibasha nawe urabi ntabwo bibasha kandi byarabaye biwa byaragushikiye byagutunguye bizakunze gutungura nese urashaka ngira iki ko urashaka mbigenze nese ari kibazo bitwaye nukomeza ndi kugusaba imbabazi nduri kunyumva nushaka nukomeza nuwakunze mwana ntabwo twicaye ngaha kugira ngo tuzogaragaza amaranga mutima yacu je nashatse kugira ngo abantu babimbajije sibyo ubasobanurire ubebwire uwo uriwe ubere iki cyabiguteye none nasaze nari mpamvu yabiguteye n'ingeso bibi nje nahere kare ndi kugusaba imbabazi ndagusaba imbabazi wanga kunyoma ariko wo hari byinshi nirengagije bakuvuga ko nabonye nka byirengagize ko yakonda gukunda rero niba ushaka kumva ibyo ndi kukubwira ashaka kubifata uko bishaka erwo ushaka ko bigenda guteza bifata uko bishaka nje nahere kare ndi kugusaba imbabazi nuri kunyoma nushaka ngira iki mbigeze gute je niko uravuga ni ibiki ha bifata uko bishaka ndi wubona ko yari wo twakomeza tugakundana nta ibi nyine ibyo niko uravuga ni ibiki nibiki nyine byo uko uravuga nibiki n'iyo nshaka kumenya nene urashaka gusaba imbabazi gute wajyuka dusaba nibyishye byo wawe nzi nirengagije kuri ako ngukunda ariko wowe ntushaka nyine wajyuka dusaba uri nyene wafashe reka ragusha sawa rero bifata uko ubishaka nsamwijijisha gusa mwishashya ego turihisha nago zingiza ari filime turi ko turakinage nawe niba turi mu kuri none se ushaka mbigenze gute ngiye sivyo n'uzo ngo mbese nago zo ari filime turi ko turakina niba turi mu kuri ne umuntu arakubwiza ukuri ntumwumve nese uno mose ngo hehe ejo mbese ngo urankunde giye userereze nanjye ubuza amahoro hijeje nkubona ingo ngo abantu ngo bagucenge ukuna naho ngo wanga ubundi none ushaka ngiri ufite aho ngo ukinje shaka kumenya uwanzi ndikukubwira dukundana ni wowe niba byarashise wawo ngo ukuna naho byarashise ngagucinyuma ndi kugusaba imbabazi ni kunyumva ushaka ngiri byarashise bifate rero kubishaka byarashise ngagucinyuma ibice byashitse si turi abantu twese twambaye imibiri
nta mari kuri muhanda twese twambaye imibiri waru ibyo ibyo ngivyo urabyemera koko mu none abantu mwese ngambaye imibiri twambaye imibiri nawe nuko wambaye wambaye uhe mubiri wo mubiri wo gucana inyama niho mubiri uko uravuga wambaye kano kanya ugende oya wona urera kuri kuguma ushama kosanje gusa kugiye na kugiye nakora makosa giye witandukire ko wakora makosa eh twese nsi turi abantu kose turabana ntawo gukora makosa cyangwa ntawo gutayakora niwe waho ushaza kuvuga genda narakoze ndi kugusaba imbabazi ariko nuri kubyumva koro ngo byarashitse ngo ndamukunda uva nk'iryo jambo waho kagukura mu kanwa byarashitse byarambaye nuko nawe byakubaho ibiki wowe buza wandukunda jewe ubuza wandukunda wowe eh ninde wabona nkunda ari nuza nuguzabona ndi kumwe n'abakobwa kona ndi kumwe n'iki akishi nancho kwa ndi kumwe nabo nibereye muri business za kazi none se ndi wabonye ndi kumwe n'abakobwa cyane nayo ndi kumwe n'abahungu bakumwe n'umugabo ndi kumwe n'umugabo wawe uwa musanze ngo yaguciye inyuma mwasereye bikubana nambara ngo buramo nabikubwiye byonyikane na byemeye nta mpamvu yo kuguma winchu genda rero genda ukomeza uburamahoro sawa rero nawo bifata uko bishaka nima ndi kugusobanura ikintu n'ucumba bifata uko bishaka kuri kuransubiza Niyo mwanzuro fasha bifata uko mbishaka. Bifata uko bishaka. Ibi barabanye muravyihanganira. Yirabonye muravyihanganira n'ibifata uko mbishaka. Niyo shaka nongere hiye. Nyene n'ibifata uko mbishaka. Naherekare ndi kugusaba imbabazi. Urashaka nyirira. N'ibifata uko mbishaka. Nubona niyahuye nk'imanika nibwo uri buza kungirira imbabazi. Wakiyahuye se ugenjura bufise. Sawa rero niba nawe wumva ko nakuyabura kwera hejuru y'imbabazi ndi kugusaba zireke ubifata uko bishaka. Nuko kuransubiza. Nakunda kwajije ngo uko biri bugende kose uraza kubyakira n'imbifata uko mbishaka nko bishaka bigende uko bishaka urisire urisire ko uko byagenda kose uri bwihangana ana na mwanya mfite giye kuzahora ndi guhangana ejo njyane bifo no mujama ngo numugabo wawe kubera impamvu z'uwo ngo ubujya mu mana mufata jya mufata umurongo umwe ariko muvuga ngo ndi kuri uyu murongo none nagusoba mana sinzi ikintu uri gushaka wowe nkori iki Mwari iki? Nyine jamu fata umwana. Jamu muhande sare nsaba imbabazi. Nigeze musaba kunsaba imbabazi yewe. Yego nifite imyanzuro. Nyine nagusebye imbabazi kwa ko mukwiye kumutima. Nabiri kubyumva. Nakubwire ngo niba waramukunze. Nkuko bimwe ngo byaragutunguye. Genda ukomeze utungurwe no kumukunda ko n'undi nuko. Kugera mukunze ni uko nawe ukunda undi muntu atari nge. Uyuhe? Uyuhe se ndi abo mugenda na bose ndabamenye. Najya gukunda undi muntu ariko nagikunda na nuwo ntamu. Imana ni njya gukunda umuntu nago wawo ndi bameza mufite urukundo giye mvuga ishukure. Numbona mbwiye undi mukobwa ndamukunduka nabibona ko byanagaragaye ko mukunda. Wowe ntago nzaba bana naragukundaga. Yego mara. Ibyo ni kicyo nicyo kirundi cyumvikana. Turitse kujijisha no kubesha bese. Twese turabantu sha nawe byakubaho. Ibi kibimbaho. Ukibimbaho. Kujya byambaye ho nawe byakubaho. Ni buri gushaka sare mbabazi fate microphone ndi gusaba imbabazi. Hejuru y'imbabazi yo kuvuga ati nakubabari ibintu bikarangira. Ukomeza ugigira ushaka nkore ngo mbikore uko mbishaka no kumwira kore uko ushaka mbikore uko mbishaka niko nsubije urankunda ngo mbikore none ucuje ngo mbikore uko mbishaka kabina ma ambwiye ngo mbikore uko mbishaka kuri icyo gikamera mwana byanjye nabira urashaka ikintu kandi mbikore uko mbishaka kuri icyo gikamera uko mbishaka none urashaka nange nkore iki sindi kugusaba imbabazi ukabyanga bareka tutwambuye mene wongere kunangira Ndagusinda byemera nange ntirubivahaza. Sumwese ngumukoko mishaka nakareka mbiye uvyumva. Kora ujye ukamera rero ndegendere. Ugende he? Ugende he? Genda urufane cyo musubije ngwiki? Dufane iki? Nimo subije ngwiki? Dufane iki? Musubije mu bikoroko mishaka ubwo nta kintu cyo gifana. Urumva nta kintu dufana nange. Musubije mu bikoroko mishaka. Urashaka iki cyo wawe rero? Urashaka iki imbere ngiri wowe? Ngo nta kintu dufana. Uri gushaka nyine iki imbere? Ngiye nawe nta kintu dufana. Nubwese mu bikoroko mishaka? Ubimbwiye nyine wumva ko ari kintu tugifana. Yino mbwiye mikoro ko mishaka ari kintu tugifana. None sirashaka umuntu nahereye ka. Nereka ndi gusa. Yibona re nyene wikifisha umwanya wa ubusa niba umva ko birakuvuna. Okay urugushaka dukora ikire. Urugushaka dukora. Ntacyo mbisa nigende so yimbo. Ugende hehe. Nyine mikoro ko mishaka. Ukora ko bishaka. So wese mikoro ko mishaka. Na urabyihutira me yewe. So wese mikoro ko mishaka. Mane kuri icyo gikamera mwana nigendere. Ase none uyu mukobwa aracaka iyi. Ntugenda na ugenda. Uri kugenda hehe? Uri kugenda hehe? Ntagutangira. Ugenda iyo nshaka. Urambuza se kugenda iyo nshaka. Ugenda he? Uri niwe washaka iki? Ushaka iki nyigukorera mundi nigendera? Nako ntacyo ushaka kwa mimi. Ngenda naho ntacyo dufana. Ntacyo nko ntacyo ushaka ko na wabwe mikorere bishaka. Nani uri buve hano ugenda. Ah ugiye kunangira turasebya tubanagwana.
Nu, Nu, Da, Nu, Guana, nu ușa ca guana. Ușa cu guana, nu ușa ca. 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 Guana, nu ușa ca.